Reka duhere kuri General Patrick Nyamvumba, wagizwe minisitire w'umutekano mu gihugu, ndetse na minisiteri y'umutekano mu gihugu akaba ari nshya. Nabyita ko ari nshya kuko ubundi yari isanzwe itakibaho, yabayeho, irongeye iragarutse. Ni ukuvuga ngo niwe minisitiri mushya wa minisiteri y'umutekano mu gihugu. Ni minisitiri Dr Vincent Biruta, ubusanzwe ari minisitiri w'ibidukikije, akaba yagizwe, yari minisitiri w'ibidukikije, ubu yagizwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga, aho kuri uyu mwanya yawusimbuye Dr Sezibera Richard. Undi wagizwe minisitiri ni Dr Jeanne d'Arc Mujawamariya, ubusanzwe ari ambasaderi w'u Rwanda mu Burusiya, akaba yagizwe minisitiri w'ibidukikije. Minisitiri mushya muri minisiteri ya siporo akaba ari Aurore Munyangaju. Mu bandi bahinduriwe imirimo turabona, reka duhere kuri Edouard Bamporiki, ubusanzwe ari perezida w'itorero ry'igihugu, akaba yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco. Undi wahawe imirimo mishya ni uwitwa Dusengimana Samuel, akaba yagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'imibereho myiza y'abaturage. Tito Rutaremara yagizwe umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu nshingwanama rw'inararibonye. Undi tuhasanga ni Didier Shema Maboko, wagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri ya siporo. Undi wari usanzwe wari umaze iminsi atavugwa, wayoboye ikigo cy'igihugu gishinzwe ibijyanye no kubungabunga ibidukikije aricyo REMA, ni Dr Mukankomeje, wahawe kuyobora inama nkuru n'amashuri makuru y'u Rwanda, ubwo ni HEC. Aha muri make rero ntitwasoza tutavuze ko na minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, ubu ngubu umunyamabanga wayo uhoraho akaba yabaye Ingabire Assumpta. Ndumva wari usanzwe kuri uyu mwanya yaragiye muri mu mujyi wa Kigali. Muri minisiteri nanone muri Minaloc harimo nanone depite wari depite Nyirarukundo, ubu ngubu Nyirarukundo Ignatienne yagizwe umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Reka noneho turebe gato kuri minisiteri y'urubyiruko kuri minisiteri ubusanzwe yari minisiteri y'urubyiruko, yongerewemo irindi zina ihinduka minisiteri y'urubyiruko n'umuco, ikaba yakomeje kuyoborwa na Rosemary Mbabazi.